Murakoze. Murakoze cyane. Ariko harabo ntabonye babyina. Twarimo kubyina hano imbere harabo ntabonye. So nimara kubaganirizaho gatoya ndashaka kubabona hano imbere. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, nshuti z'u Rwanda, chers amis du Rwanda, chers compatriotes, ndabaramukije cyane. Narebye ukuntu ndi buhobere abantu bangana gutya mbura uko mbigenza, nuko baramukiriza hano. Nagira ngo mbanze mbashimire cyane mu izina ry'abo turi kumwe twavanye I Kigali turabashimiye kandi turabashima nagira ngo ikindi mbabwire uruzinduko rwatuzanye hano mu Bubiligi no mu Burayi muri rusange nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaje hano mu Bubiligi atumiwe n'umuryango w'ibihugu by'I Burayi Union Européenne kuza gutanga ikiganiro ku bijyanye n'iterambere icyo kiganiro akaba yaragitanze mu rwego rw'ibiganiro bibaho muri uwo muryango w'ibihugu by'I Burayi witwa Journée européenne du développement. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika akazava hano mu Bubiligi yerekeza mu gihugu cy'u Budage aho naho afite ibiganiro yatumiwemo n'umuyobozi w'igihugu cy'u Budage ndetse n'imiryango mpuzamahanga yibumbiye mu muryango witwa Geva akaba afite inama n'ibiganiro ku itariki ya 12 ejo bundi ariko igishimishije cyane nuko hagati y'izo nama zombi habonetse umwanya wo kuza agasabana namwe mukaganira twese tugahura tukababona tukishima tukishimira hamwe tukishimira igihugu cyacu kuri twebwe rero uru n'uruzinduko rukomeye cyane kuko turakoramo akazi gasanzwe k'igihugu ariko tukabona n'akanya ko kubaganiriza nk'abanyarwanda ndetse n'inshuti nyinshi z'u Rwanda dushimira cyane amakuru nababwira y'u Rwanda ni menshi cyane sinzi aho ndi buyahere ariko icyo nababwira cy'ingenzi nuko igihugu cyanyu igihugu cyacu cy'u Rwanda gihagaze neza cyane mu Rwanda ni amahoro mu Rwanda ni amajyambere mu Rwanda n'ejo hazaza heza mu Rwanda navuga ko mu mateka y'igihugu cyacu tugeze ahantu heza hadasanzwe kandi biragaragara ndetse aho igihugu cyacu kigeze bigaragarira muri byinshi harimo no kuba mu gihe cy'iminsi mike cyane tumaze kubona uko izo ngendo zipanze
dusanga hashobora kuboneka makanya muri weekend twifuza yuko twahura none ni murebe uko mungana ibi nabyo ni ikimenyetso cyaho igihugu kigeze aho abayobozi b'igihugu bifuza kubona abanyarwanda bamwe bakava mu mihanda ya kure mu Rwanda rw'ahandi kure bakamara iminsi ibiri mu modoka batwaye imodoka baje guhurira hamwe n'abandi kugira ngo twishimire igihugu cyacu ni ikintu gikomeye cyane iyo tuvugaho igihugu cyacu kigeze natwe abanyarwanda aho tugeze uko twibona mu gihugu cyacu ndetse no hirya no hino ku isi bisaba ko umuntu asubiza amaso inyuma gato akareba n'amateka yacu bituma turushaho kwishimira aha tugeze nkaba nagira ngo ku buryo bw'umwihariko shimire abanyarwanda batuye mu Bubiligi tumaranye iminsi hano turi mu kazi ariko ndabashimira cyane ishyaka n'umurava mugaragaza arabo twahoze tuganira mu kanya babwira abantu baraye bantelefonnye ninjoro cyane buri hafi gucya bari muri autobus baje hano barimo kuririmba muri ayo masaha aho niho Rwanda rugeze mbabwiye muri makeya ibijyanye n'akazi ngewe nshinzwe kububanyi n'amahanga harimo no kurebera abanyarwanda batuye mu mahanga hano turi abayobozi benshi baturutse mu gihugu ariko mu by'ukuri ni njye mwene wanyu cyane kubarusha ndaza kubabereka mu kanya ndaza kubabereka ariko twebwe dufite kantu k'ikimenyane kacu hagati yacu kurusha abandi u Rwanda rero nk'uko mwagiye mukomeza kubibona muri iyi myaka ishize u Rwanda rwakomeje kwagura amarembo dushakira abanyarwanda bari mu Rwanda ndetse n'abari mu mahanga tubashakira inshuti tubashakira amaboko dushaka ubukungu dushakisha icyateza umunyarwanda wese imbere dushaka amashuri dushaka ishoramari ndetse ikiza nabamenyesha nuko twakuyemo umusaruro kandi birakomeza ibyiza byinshi biri imbere u Rwanda ubu ngubu dufite ambasade 36 hirya no hino ku isi ndetse tugiye gufungura n'izindi ebyiri mu gihugu cya Mali n'igihugu cya Maroc mu gihe gitoya tukaba tugize ambasade 35 dufite consulat général muri les Emirats Arabes Unis mu mujyi wa Dubai ariko tukagira na ambasade mu mujyi wa Abu Dhabi tukaba twitegura no gufungura indi consulat général mu gihugu cya Mozambique turakomeza rero kwagura amarembo y'igihugu kugira ngo abanyarwanda turusheho kubashakira amahirwe no gukomeza kuzana amahanga mu Rwanda kuko niyo politiki yacu politiki y'igihugu cyacu niyo gufungura imitwe imitekerereze ibyifuzo turi igihugu cyifuza yuko abanyarwanda aho bari hose bagira ouverture d'esprit bagira kurenga igihugu cyabo bakumva neza amahanga bakayashakishamo opportunité niyo politiki yacu y'ububanyi n'amahanga ndetse tukanazana n'abanyamahanga benshi mu Rwanda u Rwanda ni kimwe mu bihugu bikeya cyane ku mugabane wa Afrika byafunguriye amarembo buri munyafrika wese
Umunyafrika wese uje mu Rwanda Urwanda rumwemerera kuza agafatira visa yo kwinjira mu gihugu yageze I Kigali cyangwa se ku zindi poste frontières z'u Rwanda. Urwanda muri politiki yacu y'ubanyi n'amahanga turi n'igihugu kibona cyane nk'igihugu cy'Afrika. Navuga ko turi igihugu panafrika ariko turi n'igihugu kibona nk'Afrika kuko dufite byinshi dusangiye by'amateka by'ambition byo kwifuza kwishyira hamwe dushyigikiye integration africaine niyo mpamvu tout africain doit se sentir à l'aise au Rwanda. Nanabamenyesha ko mu mpera y'umwaka ushize igihe cy'inama y'ibihugu bya Afurika yunze ubumwe yabereye I Kigali mu kwezi kwa karindwi nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda bagenzi be abakuru b'ibihugu ba Afurika bamusabye kubaha ibitekerezo ku bijyanye n'uko twavugurura imikorere ya komisiyo yacu ya Union Africaine ndetse no kuvugurura uko Afurika ihagaze ku isi akaba yarabagejejeho imyanzuro mu kwezi kwa mbere kuno mwaka amaze kubagezaho imyanzuro banamusaba yuko yakurikirana ishyirwa mu bikorwa by'izo reform yari yabagejejeho akaba rero ari akazi gakomeye ari akazi nyakubahwa Perezida wa Repubulika aha agaciro bikaba binagaragaza uruhare u Rwanda rufite kandi rwifuza kugira mu iterambere rya Afurika turifuza gutera imbere turi benshi nk'ibihugu bya Afurika tugafatanya tukanarebera hamwe ibibazo bitureba nk'Afurika uko isi igenda nayo itera imbere isi muri iki gihe rimwe ibintu byinshi mwarabibonye guhera hano mu Burayi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bihugu by'Abarabu hirya no hino ku isi hari impinduka nyinshi cyane mu bubanyi n'amahanga bwacu rero twifuza guhora twiteguye kwakira iyo mpinduka kuyumva gukora za analyse no kureba aho tujyana igihugu cyacu dukurikije izo mpinduka inyinshi tunashimira yuko zizatuma twebwe nk'abanyarwanda turusha kwiyitaho no kureba inyungu zacu ndetse tugasanga n'abanyafrika muri rusange araho bigana twishimira rero cyane kubabona iyo tubasanze aho muba hano mu mahanga nka hano mu Burayi ariko tunishima kurushaho iyo muje mu gihugu kuramutsa ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe kuturamutsa ndumva wavuze ko hari abanyarwanda benshi abari u Rwanda atibeshye cyane nagira ngo rero nongere mbabwire mu buryo buri absolu yuko igihugu cyanyu u Rwanda ari urwanyu u Rwanda n'urwa buri munyarwanda wese U Rwanda ni igihugu cyarenze amateka mabi y'ivangura. U Rwanda ni igihugu cyarenze amateka mabi aho umunyarwanda utuye mu mahanga yabonaga ambasade y'u Rwanda kambuka akanyura hakurya kugira ngo hatagira umubona ambasade y'u Rwanda hano mu Bubiligi ndetse n'izindi ambasade hirya no hino ku isi iyo ambasaderi agiye mu kazi amabwiriza akomeye tumuha aturuka kuri politike y'ubanyi n'amahanga ikuriwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika nuko imiryango ya ambasade ifunguriwe buri munyarwanda wese turi igihugu kidaheza turi igihugu cyifuza ibiganiro turi igihugu cyifuza ibitekerezo ndetse niyo tudahuje ibitekerezo ntacyo bitwaye turacyasangiye igihugu
Nagirango mbabwire yuko iyo duhuriye hano tukishima tubyiyumvamo nk'abanyarwanda turanezerwa guhura tukaririmba tukabyina ariko hari impamvu nyinshi cyane zituma aho turi nk'abanyarwanda dukwiye kwishimira igihugu cyacu ndetse tukanishima bidutera ingufu zo gukomeza gukora byiza kurushaho ubundi mu mirimo yanjye ndi n'umuvugizi wa leta ariko nagira ngo mbahe bimwe muri byinshi cyane biranga igihugu cyacu kuri iki gihe kandi byavuzwe n'abandi batari umuvugizi wa leta ndabasubiriramo rero bimwe mu bikorwa by'ingenzi bifatika ni byinshi cyane nta wabivuga ngo abirangize ariko iyo duteranire nkaha ni byiza kwibutsa aho igihugu cyacu kigeze tunibuka yuko aho twifuza kujya ni naho kure cyane turifuza igihugu cyiza kuruta uko kimeze ubu turifuza abanyarwanda babereye igihugu n'ubuyobozi busabana n'abanyarwanda bimwe mu bikorwa bikeya rero nahisemo bigaragaza ko aho u Rwanda rugeze uno munsi ni heza abanyarwanda bafatanya urunana uno munsi kuruta ahandi mu mateka y'igihugu ndetse u Rwanda ukurikije amikoro y'igihugu naho igihugu kigeze u Rwanda rukaba rwaragaragajwe n'umuryango w'abibumbye ishami rishinzwe iterambere rifite index bigaragaza buri mwaka yuko u Rwanda nicyo gihugu cyihuta cyane mu iterambere ku isi mu myaka 25 ishize The United Nations Development Index last year classified Rwanda as the fastest growing country in the last 25 years. Donc le pays qui a connu le plus de croissance d'après l'index des Nations Unies pour le développement, le plus de croissance et la rapidité de la croissance pendant les 25 dernières années. Il y a de quoi être fier. En 2001, 4 Rwandais sur 10 étaient classifiés comme dans la pauvreté extrême. 2001. Aujourd'hui, 1 sur 10 Rwandais est dans cette catégorie-là. Et ça ne fait que s'améliorer. The World Economic Forum Competitive Index has classified Rwanda as the 7th most efficient government in the world. Donc le Forum économique mondial a classifié le Rwanda comme étant le 7e pays du monde où le gouvernement est le plus efficace. 7e du monde. Kandi murabizi turi ibihugu byinshi ku isi ibihugu byose ku isi turi hafi 200 u Rwanda rero nk'igihugu cya karindwi gifite guverinoma ikora neza iri efficace ayo ni za classification za Forum Economique Mondial igishimishije kurushaho muri iki cyumweru hashize iminsi mikeya U Rwanda tugaragaje budget y'umwaka utaha amafaranga azakoreshwa mu gihugu umwaka utaha année fiscale yacu ihera mu kwezi kwa karindwi ku itariki ya mbere
Igishimishije nuko iyi budget iragaragaza ko 66% y'amafaranga akoreshwa mu gihugu ari amafaranga yo mu gihugu imbere. I know. Ntabwo ndarangiza. 17% niyo mafaranga ubu ngubu dukura mu mahanga ari mu maproje cyangwa se muri soutien budgétaire. Du budget national qui vient d'être voté avec l'année fiscale qui commence le 1er juillet. Donc l'année fiscale qu'on va commencer d'ici moins d'un mois reflète des statistiques très intéressantes. 66% du budget national, c'est des ressources propres au pays. venant de partenariats dans des projets ou comme soutien budgétaire. Je vous fais remarquer que en 1994, on était à 95% dépendant de l'extérieur. Ni ukuvuga ngo muri iyi myaka 23 tumaze twavuye ahantu habi igihugu kigenda kimera neza kiragenda kibakiza kurushaho kugeza ubwo ubu ngubu tubasha kwifinansa kuri budget yacu y'u Rwanda kuri 66% twaravuye kuri 95% amafaranga y'igihugu aturuka hanze. De quoi être fier. Ntabwo ndarangiza. U Rwanda ni igihugu cya kabiri gikora neza mu bijyanye n'ubucuruzi n'ishoramari. The second easiest place to do business according to the World Bank Doing Business Index. Igihugu cya kabiri. Hari ibipimo byinshi cyane za sondage hirya no hino ku isi niba mwaragiye mukurikira muri iyi myaka nk'ibiri ishize zigaragaza ko u Rwanda ari igihugu abaturage benshi cyane bafitiye icyizere inzego z'umutekano ingabo na polisi. U Rwanda ni kimwe mu bihugu abaturage bizera inzego z'umutekano kuri 95%. Izo ni za index zigenda ziba publiye na sondage hirya no hino ku isi. Ni byinshi reka ndekeraho. Navuga yuko ikindi gishya mwabonye muri iki gihe nuko muri politike yacu y'ubukerarugendo u Rwanda nanone rugenda rugaragara muri publication nyinshi cyane nk'igihugu gikwiye gutemberwa kuruta ibihugu byinshi ku isi. Hakaba rero mu gihugu twariteguye kwakira abakerarugendo kuruta uko byari bimeze ndetse no kubaka inzu zikorerwamo inama mpuzamahanga. Kuva mu mwaka ushize tukaba twarakiriye inama mpuzamahanga zikomeye kandi zivamo ibyemezo bifite ingaruka nziza ku isi yose. Mvuzemo nkeya navuga inama y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe yabaye mu kwezi kwa karindwi ku mwaka ushize, inama ya Forum Economique Mondiale, inama za Banque Africaine de Développement, inama ijyanye n'ibidukikije the Montreal Protocol n'izindi nizo dusize zirimo ubu ngubu turi hano n'izindi nyinshi twiteguye. Igihugu cyanyu rero igihugu cyacu kiragenda kirushaho kuba nyabagendwa kandi abagenda u Rwanda bararwishimira cyane. Ni byinshi nagira ngo mbasogongezeho gatoya
kugira ngo iyo duhuriye hano iyo tubona ukuntu abantu mu gihe cy'iminsi mike cyane itageze no ku cyumweru kimwe twabashije guhurira hano tungana gutya ni ishema ry'igihugu ariko ntabwo ari ishema rigendera ku kirere gusa ni ishema tugenderaho nk'igihugu cyifuza kugana kure cyifuza guha imibereho myiza abanyarwanda kandi aha duhuriye hano igihugu cyifuza ko buri munyarwanda aho ari hose yaba mu gihugu yaba mu mahanga yibona mu gihugu cye kandi agakomeza kugendana nacyo nkaba mvuze mu kirere nibuka andi makuru meza numva nabagezaho hanyuma se banza minisitiri ushinzwe indege ndiho ndamureba hariya hirya iyo tuvuze ikirere bitwibutsa indege yacu y'u Rwanda RwandAir amakuru mfite kandi afite gihamya nahawe n'umuntu udashaka kwivuga izina akaba atumenyesha yuko indege y'u Rwanda ya RwandAir iri hafi kugera hano aza mukanya ndabereka ministre ushinzwe ibikorwa remezo ari na ukuriye nibijyanye no gutwara abantu n'ibintu ntabwo ariko navuze impuha ndabizi ko ari byo ndetse ayo makuru mfite akaba agaragaza ko impapuro nyinshi duhabwa n'iki gihugu cy'Ububiligi ndetse na za certificat twabonye kiduha ububasha bwo kunyura mu kirere cy'Uburayi zitugaragariza ko indege yacu ya RwandAir ishobora kuzagera hano za Ventem ku kibuga cy'indege ishobora kuba itegerejwe kuzagera hano hari abakozi ba RwandAir hano ndababona hari ministre sinzi niba bari bumvuguruza ariko nzi ko mu gihe kitarenze ukwezi RwandAir zabigeze hano zavuze Ayo niyo makuru mfite ubwo n'abakozi ba RwandAir bari hano bashobora no kuguma hano bagakomeza gushaka izo mpapuro vuba bikihuta natwe tukabafasha ariko uko ibintu bihagaze uno munsi ntabwo tuzarenza impera z'ukwezi kwa karindwi tutarabageraho nagira ngo rero ndibaza ko vol inaugural mwese muzayizamo niba bazabishyuza niba batabishyuza simbizi RwandAir karibu iwanyu karibu nagira ngo nongere mbashimire ne kwiharira ibiganiro turi benshi cyane hano bagenzi banjye dukorana muri gouvernement dufite abadepite dufite abikorera abashoramari
twaje kubonana namwe no kubasura ariko turi benshi hano nagira ngo nabandi babone umwanya wo kubibwira no kubaganiriza ariko nongera kubabwira ko uyu abari umwanya w'ibyishimo cyane kuri twebwe kuko tubona ko aho twifuza kw'igihugu kigana tubona ko ariho kigana kandi igihugu n'abantu ni mwebwe aho muri natwe aho turi dufatanije tukarushaho kubona igihugu twifuza gitandukanye cyane n'igihugu twari dufite kandi turabona ibyinshi turimo kubigeraho ndabona umukozi wa Rwanda yari hatambuka hano banza buri araza kuduha itariki ifatika ndabashimiye cyane rero nagira ngo munyemereye mbereke bagenzi banjye turi kumwe hano ndiyo ndashaka kubavuga ariko hari uwabareka bakivuga reka mere kuri ministry ubutabera akaba ari ni ntumwa nkuru ya leta ministry Johnston Businge araza nawe kubaganiriza gatoya mukanya ndabona ministry Uzien Ndagijimana ministry ushinzwe igenamigambi muri ministeri ya finance ministry Jean Philibert Sengimana ministry ushinzwe urubyiruko n'ikoranabuhanga Nkaba nashimira cyane abajene benshi nabonye bari hano harimo n'abasaperi n'abandi bameze neza bose Ministri w'urubyiruko nawe n'umusaperi ni kimwe namwe Hari abantu b'anglophone hano batazi saperi ndabona bariho babaza ndakurikizaho ministri James Musoni ushinzwe ibikorwa remezo ni nayo ministri wa Rwanda Air turakurikizaho ukuriye chief executive officer wa Rwanda governance board ikigo gishinzwe imiyoborere myiza Dr. Shaka Dr. Shaka Anastase harabo ntareba neza hano ariko nagira ngo mbereke Claire Akamanzi Claire Akamanzi ashinzwe ishoramari ndetse no kurebera amasosiyete akorera mu gihugu nayo mu gihugu akorera hanze abashoramari rero Claire nguyu dushobora no kumubasigira mukaganira ari hano twahoze tuvugana ko ari buhitemo hagati y'igifaransa n'ikinyarwanda ururimi ari bukoreshe ari mu batazi saper icyo bivuga dufite ministri ubuzima Dr. Diane Gashumba ndumva dufite abadepite babiri bo mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda Jean-Marie Vianney Gatabazi Honorable Gatabazi nawe ni umusaperi hari n'undi mu honorable w'umujene urubyiruko Edouard Bamporiki
hari umukuru wa Federation du secteur privé Benjamin Gasamagera ndetse turi kumwe na ba ambasaderi b'u Rwanda mu bihugu byinshi hano mu Burayi dufite ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cy'u Bufaransa n'ibindi bihugu Jacques Kabare dufite ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cy'Ubwongereza Yamina Karitanyi Dufite ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cy'Ubuholandi Jean-Pierre Karabaranga Dufite ambasaderi w'u Rwanda mu bihugu by'Iburayi bw'Amajyaruguru le pays nordique uri muri Suède Christine Nkurikinka Dufite ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cy'u Burusiya Jeanne Mujamaria Dufite ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cy'u Busuwisi no muri Loni ya Geneve François Xavier Ngarambe Hari undi nibagiwe Nagira ngo mbereke na ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi koze ndabona mukunda ba ambasaderi b'abajene no kujya tuboherereza abajene nkaba ndumva niba hari ho nibagiwa mbabarira ariko abenshi mu bo twazanye tuvanye Kigali n'abakora bakorera abahagarariye u Rwanda mu bihugu by'Uburayi ari abangaba bari hano hari n'abandi bakozi ba Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga turi kumwe ndetse n'abanyarwanda benshi bo muri secteur privé nabo nibahaguruke mu baramutse gira ngo mwabonye ko secteur privé yacu irimo abanyarwanda n'abanyamahanga bakorera mu Rwanda kandi bishimiye gukorera mu Rwanda. Murakoze cyane reka nsubize ijambo abari impaye. Merci, merci d'être ici. Merci beaucoup. Merci.